Nta Muhutukazi wigeze anyosa. Nakuriye iwacu, ntererwa iwacu, dore imirima ngiriya pe. Ndagira ngo noneho mvuge kuri politiki ya Perezida Habyarimana yagejeje kuri jenoside yakorewe Abatutsi, kuko nanone muri iki gihe hadutse abantu b'inyangabirama barimo n'umuhungu we Léon Habyarimana, babeshya ko nta ruhare Habyarimana Juvenal yagize muri jenoside, kandi jenoside yakorewe Abatutsi yarateguwe ikanakorwa buhoro buhoro ku butegetsi bwe. Rwanda, kuki Habyarimana biyumvise ko barusha Ubuhutu abandi Bahutu, bakanabiharaniraho kugira ngo baharanire Ubunyarwanda? Kandi wareba ugasanga aho ikibazo gikomereye, aba bantu bose nta n'umwe ufite isano n'inkomoko mu Rwanda, yaba Kayibanda, yaba Habyarimana. Kayibanda, ni ukuvuga ko icyo Kayibanda na Habyarimana nicyo cyita rusange bahuriraho bombi, irondabwoko, kandi nta sano bafite mu Rwanda, nta gisekuru bahafite. Kayibanda mpariwe mperaho, ise yitwaga Leonidas Rwamanywa, nyina akitwa Gatarina Nyirambeba. Aba bantu bavukiye i Bushi muri Kongo, baza mu Rwanda, bajya i Kabgayi gushaka imibereho. Abapadiri bakira ababyeyi ba Kayibanda. Kayibanda aza no kuba ariho avukira, avukira i Tare hariya hafi y'i Kabgayi. Habyarimana Juvenal nawe ni uko. Habyarimana Juvenal wasimbuye Kayibanda, nawe igisekuru cye kiri muri Kongo no mu Bugande. Sekuru Habyarimana, ngira ngo se mwamaze ku izina murarizi, kera banaritwigishaga mu ishuri. Mwe mwize neza, ntabwo mwizigeze mwiga aba bantu. Twarabigaga mu ishuri, ukaba ugomba kubafata. Se wa Habyarimana Jean Baptiste Ntibazirikana, nyina umubyeyi Nyirazuba Suzana. Sekuru Habyarimana yitwaga Rugwiro. Rugwiro yavukiye muri Kongo, noneho aza kujya i Bugande Bufumbira, agiye kwishakira akazi. Bugande hari ahantu abantu bajyaga guhahira cyane. Agezeyo Bufumbira, abapadiri b'abazungu baramwakira, bamuha akazi ko kubatekera. Hari abajya bakora ikosa bavuga ko Ntibazirikana ariwe wari umuyobozi w'abapadiri. Aha ise Rugwiro niwe wari umuyobozi w'abapadiri i Bufumbira. Noneho baje gushinga paruwasi ya Rambura mu mwaka w'1914, bazana n'abazungu. Habyarimana rero yavukiye i Rambura, ahubwo se na sekuru nibo bazanye n'abapadiri i Rambura. Habyarimana ageze i Rambura, ise yaje kuba umukateshisite. Ntibazirikana n'umukateshisite i Rambura, ariko se akomeza kwibera umuboyi, akaza kugera aho ahari arasaza, nako sekuru arasaza, arakura, arekeraho. Mwumve, Habyarimana nawe i Rambura hariya mu Gasiza nta gisekuru ahafite. Ararwaye rega, ararwaye. Ndagira ngo mubwire Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko minisitiri yashyizeho ntabwo uriya yazana ubumwe. Ibyo atamenya ari umwana ntabwo azabimenya ashaje. Bariya ntabwo bagira ubumwe, ni abantu babiyita Abatutsi bahoze ari abakene, mbese ahari bamwe baragira inka z'abantu. Bene abo ngabo rero ntacyo bumva, bazavuga ko bazazana ubumwe. Ni abantu b'induki, kwitwa Abatutsi bakumva bibateye ishema gusa, nta bumwe. Reka nashyira ubumwe mu Batutsi, ahubwo ngo uriya ngo yazana ubumwe mu Bahutu n'Abatwa n'Abatutsi, ngo ntibishoboka. Ariko uriya wenda nk'umudamu waba ajijutse w'umugwaneza n'ibyo byose yatumarira. Ibigambo avuga byonyine biteye isoni, ibyo bigambo avuga byonyine biteye isoni. Nyabuna iryo jambo ntukarigire, muzabivuge ko tukagira amaboko hose rwose. Abantu turabazi rega. Minisiteri y'Ubumwe mu Rwanda ni ikintu gikomeye cyane. Ibyo mwibagiwe imyaka igiye kuba 30, murashaka kubyubakiraho ubu ngubu koko? Mwashaka no kubyubakiraho mukabiha abatabishoboye, babaye extrémiste. Ntabwo ngewe ngiye gutoranya abantu, ariko barahari b'Abanyarwanda bashobora gutanga ubumwe. Niba ari Umututsi mushaka, muzashaka undi. Uwo nguwo we nta Mututsi urimo, mubimubwire neza rwose azabyumva ati. Ariko Abatutsi murabaza, Abatutsi ntimubazi na Kagame ntakiri Umututsi. Rero niko bavuga nyine ngo barabita amazina hirya no hino, kandi nababwiye ko uburere buruta. Abatutsi ngiye imyaka mfite, Abatutsi narabamenye. Hari Abatutsi bategetse, hakaba n'Abatutsi batategetse, batunze, bamenye no kubana na Rwanda. Hari Abatutsi babanye n'Abahutu, n'Abahutu babana n'Abatutsi. Ibyo bintu ntabwo mbyigisha, ni ibintu byabayeho. Ariko aho politiki iziye, ibintu byarahindutse. N'abavuze ko barwanya ubutegetsi bwa cyami, abo ngabo bose barimo n'Abatutsi, ariko babahinduye Abahutu benshi. Ufite ibibazo bikomeye, iyo ni indwara mu.